Bakunzi ba John Lee Crypto Update, uyu munsi tugiye kureba kuri Atomic. Uyu munsi niyo tugiye kwibandaho kugira ngo turebe uburyo ki umuntu yayibyaza umusaruro. Iyi Atomic rero tugiye gukora restart, tuyifungure. Noneho wowe numara kugera kuri Atomic hagati, wowe urakanda kuri start. Numara kugeramo hagati, wowe urahita ufollowinga izi zose. Urajya ukandaho, ujye ukande kuri join, wongere ugaruke hano ukande ku yindi, ukande kuri join. Noneho nusoza ukande hano kuri continue. Ni ukuvuga ngo ugende ndahakanda kuri continue. Yes, noneho hano bari kumbwira ngo nkande hano handitse ngo submit. Hano kuri submit niho ngiye gukanda, ndahakanda, bahita bambwira ngo mbafollowinge kuri X. Yes, ndabafollowinga kuri X cyangwa se Twitter, mbafollowinge cyangwa mbahe like. Wowe rero urajya kuri X yawe cyangwa se urakanda hano kuri iyi link, iyi ngiyi ihita ikujyana muri X. Icyo uri bukore, urakanda hano kuri open, noneho ujye muri X ubafollowinge. Icyo bagusaba, wowe barahita bagusaba username, urayikura muri X noneho uyizane hano muri Telegram. Urabona ko hano bari kuvuga ngo zana username ya Twitter yawe uyishyiremo hano. Noneho njyewe iyanjye ndayishyiramo, noneho nkande kuri aka kamenyetso aka ngaka, aka ko kohereza, nohereze username. Yes, urabona ko bari kumbwira ngo nzane wallet address nkuye muri Trust Wallet, ariko ya Atomic Meta BEP20 address. Yes, noneho icyo uri bukore, urahita uza hano handitse ngo manage crypto. Numara kuhakanda, ukande kuri aka kamenyetso ko guteranya kari iburyo hejuru. Hano hasi handitse ngo Ethereum, urandikamo BNB, urahita uhitamo BNB. Noneho hano hasi urahita ukanda kuri paste, hajyemo contract address. Noneho wowe icyo uri bukore, urahita ukanda hano kuri import. Yes, import. Yes, urabona ko Atomic ibaye successful. Ubwo rero icyo uri bukore, urahita uzana hano, uza hano kuri receive ukakande, noneho iyi wallet address uyikopiye, ukande kuri copy, usubire muri Telegram uyishyiremo. Yes, urabona ko tugiye gushyiramo ya hano kuri muri Telegram hano. Noneho ndahita nzanye pastingemo. Nyipastingemo, noneho nohereze. Yes, noneho urabona ko ari kuvuga ngo welcome Atomic Meta airdrop. Noneho ngewe kandebe kuri balance ayo mfiteho. Hano kuri balance iyo bampaye bonus, urabona ko mfiteho bonus y'ibihumbi. Yes, urabona ko hano mfiteho 3200, 327 zihwanye n'aya mafaranga. Yes, ni ukuvuga ngo Atomic mining ni uko imeze. Noneho icyo ukora, urahita ukanda hano kuri automatic mining. Numara kuhakanda, urahita ubona ko bakuhaye uburyo bwo kumininga nyine. Urahita ukanda hano kuri mine. Numara kuhakanda, bahite baguha Atomic 9. Yes, iyo ukanze kuri mine baguha Atomic 9. Urabona ko ukandaho buri masegonda 12, ariko ibi ntibishobora gutuma wenda coin zawe ziba nyinshi. Ahubwo dore ikintu gishobora gutuma coin zawe ziba nyinshi: iyo ukanze hano kuri referral, hano kuri referral ukahakanda, urabona ko iyo utumiye umureferral umwe, iyo utumiye umureferral umwe uhabwa iyi bonus. Yes, izi bonus nizo ushobora guhabwa iyo utumiye umureferral umwe. Aha rero niho ushobora gukorera amafaranga menshi kurushaho kuruta gukora mining ya Atomic. Ikindi, ku bijyanye no kubikuza, ukanda hano kuri withdraw. Iyo ukanze aha kuri withdraw, bahita bakwereka ko minimum yo kubikuza ni Atomic 4000. Yes, ni Atomic 4000. Urabona rero ko izi. Kuzigwiza ni ako kanya, bitewe n'uko waba watumiye aba referral benshi. Video reka nyisoreza, ubundi ubutaha nzagaruka mbereka uburyo ki umuntu abikuza Atomic akazishyira kuri Trust Wallet, kubera ko ari naho twakuye aderesi, noneho tukazibikuza tukazigeza kuri wallet yacu, kugeza ubwo ageze no kuri mobile money. Ndizera ko muri bukomeze kugubwa neza. Niba iyi video igushimishije, kanda kuri subscribe, nurangiza ukande kuri ako kazogera, wemeze kuri all, ubu wemeze kuri all notification, kugira ngo video zose nshyizeho ujye ubasha kuzibonera ku gihe. Ndizera ko rero muri bukomeze kugubwa neza, ndabakunda cyane.